team ya Mutwe Rwanda ewana ni ku mutima amahoro n'imigisha abana namwe manje kwashimira cyane kubera ko ibyo twibwiraga ku ntangiriro ni ibintu byari bisa nkaho bigoye mu gace ariko ngubu inzira zaraharutse inzira zariharuye ubu ngubu twavuye kuri rimwe turazamuka mu nzego tugeze ku bantu 954 rumani no umuryango wawe munini cyane ngubu igisigaye cyanjye ngubu ni pressure kuvuga ngo aba bantu batengwa ibyo bakeneye bazanira abahanzi abatumirwa kumbuye wakwita inganzo yawe bwite n'ibitekerezo rusange bifasha umuryango kumera neza turikwije turakoze turakomeye cyane ndahera ku munsi wabanjirije wa none ejo ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 10 ari umunsi mpuzamahanga w'ubuzima bwo mu mutwe. Nshuti zanjye mumeze mute mwebwe? Mumeze mute murakomeye mumeze neza? Nibura se mwebwe muratekanye imitima yanyu bari mu byitereko? Nibura mufite agahenge murahumeka mukumva ntabwo ari insigane? Nyagasana ndabempera ubuzima abaho no kumva ko ibibazo duca mu bya buri munsi nyine ari ubuzima busanzwe kandi nibigoye birakemuka umuntu agatera agatambwe akagerera abana akabona umugabo akabona umugore akabona amafaranga akarenga ubuzima bwo kubwirirwa akabona icyarya nukuri Nyagasana rwose pe ajya bandindira imitima abakomeze mu mpande zitandukanye hari abo tuziranye dusangiranye n'agahinda kacu ya ndirimbo yambonye ndayikunda cyane ko bicaraga ku mugezi Babuloni gutukarira twibutse iwacu ntago nzi kuririmba munyihanganira ariko buriya abantu barahura bakicara bakaganira bakavuga ibibazo byabo mujya mubana bareba mu mafilime y'abanyamerika hari igihe babirikana nyine filime abantu bavuye ku rugamba bakabaremera ahantu bagenda bakicara bose bakaganira agahinda kabo bakabwirana uko byagenze bagashimana yuko batahanye amaguru cyangwa amaboko gusa ariko nyine abantu iyo bahuye bakaganira ku bibazo byabo bakabwirana agahinda kabo haravamo ibisubizo by'uko bamwe babikemuye ahandi bikagorana yego ariko mu by'ukuri abo tuganira nyine bakanyumva namwe nkabumva Imana ibaha umugisha kandi ijye bakomeza inabarenze kino gikombe gikomeye cy'ubuzima ubuzima bwo mu mutwe ni ikintu gikomeye cyane kubera ko twese kuramuka gukora no kugira gute biterwa nuko dufite ubuzima bwiza bwo mu mutwe nta n'umwe ufite ubuzima bwiza bwo mu mutwe ntazagira ukubeshya abantu bose barahungabanye bafite ibibazo bitandukanye najyaga mpakagira abantu bavuga ngo experience ni iki se nyira experience nyinshi ni nyiri bikomere byinshi burya ni wa muntu wakomeretse kenshi waguye kenshi ohe nibimugora byinshi akagira ukuntu agenda akoramo dusomo tumwe hano twusanga twaramukomaguye burundu ku buryo nyine izo bita experience ahubwo zamugize mubi kuruta twese tubaho ubuzima butari ubwacu nimba twese ntiwikuremo kubera ko ushobora kurya yenda uzi ngo nyimba ubuzima bwanjye bwite ariko buriya ukibyiruka ukiri mutoya cyane kugira ngo icyo bita socialisation mukuremamo umuntu niho utakariza ubumuntu mukukuremamo ubumuntu niho utakarizamo ubumuntu ndaguha urugero rwose cyane umwana uvutse mutoya cyane hari byinshi abagenda avuga atazi ngo iyi nimbwa atazi ngo iki gikoresho bagikoresha iki ngiki atazi ibyatsi byica n'ibitica atazi ibyo barya n'ibyo batarya ariko iyo innocence ubwo buziranenge abayifitemo nibwo bagenda bagira bate ni nk'ikibumbe kinini cyane bagenda akoraho utubango kwati iki ni cyemewe ikira nticyemewe bikarangira ku myaka runaka usanze uwo wari washakaga gukora wisanzuye ngo ugire ibintu byawe hanze byose bidakunda kubera ko agenda gukumakuma avuga ati iki ni cyemewe bikarangira wa muntu wisanzuye ukora byose bikarangira no ugiye kuba ubuzima bwo kumuhisha kugira ngo atazabaho agonga n'umuryango wakwakiriye tubyumve neza iyo mbivuze gutya mu argenda se bisa nk'ibicanganyamo gake ariko tugomba kubyumva abantu ba mbere nagishije inama murakabaho tugiye gukora YouTube channel ngiye gukora ntanga ibiganiro numvaga nyifite impano nk'iyi ngiyi muri kumbana nyine nkajya munganiriza abantu ubuzima busanzwe ni social abyize ufitemo impamyabumenyi wabaye mu bana mu muryango hagati ariko arambwira ati abantu ntago bakeneye ibintu by'ubwenge
amwe abantu ntago bakeneye ibintu bavuna mu mutwe, bakeneye guseka, bakeneye kumva indirimbo, bakeneye bwa buhamya bwo kuzuza ubuzima bwabo, bakeneye kubona abantu zakarabaye. Ndanabyumva koko, numva koko ibyo tuvuga arya yose abanyura bwenge y'umuntu utuje cyane, ariko ni ngombwa. Reka ngaruke ku kiganiro cya kera natanze mvuga nti mbere yuko wowe umenya ko uriho harabakuberagaho. Iki ni ikintu gikomeye cyane ku buzima bwo mu mutwe bw'uwo wibonamo uno munsi. Mu gihe utaramenya ko wowe uhari, umuryango wakwakiriye, ikintu warwanaga nacyo kurusha ibindi si ukugira ngo uzamenye kuvuga, si ukugira ngo uzagende cyangwa se ube umukozi w'umunyambaraga, hari ukugira ngo bakuremye ahubwo kugira ngo uzabe umunyamuryango mwiza ukwiriye umuryango wisanzemo. Ndabigusubiriramo, umuryango wakwakiriye ushaka kukuremamo umunyamuryango mwiza ukwiranye nuko uwo muryango wiyizi. Niba ari umuryango w'abakire se cyangwa abakene, w'abasenga se w'abadasenga, bakureze baguha indangagaciro zikugira umunyamuryango mwiza ukwiriye uwo muryango ujemo. N'ababuzima bavuga ngo ukuri kwigira ntawo mubabanda se umera gutya, ntawo kwa kanaka umera gutya. Bivuze ngo ntabwo icyo bashishikajwe nacyo ari kukureka ngo ube wa wundi wavutse ugomba kuba we, ahubwo icyo bashishikaje ni ukukuremamo wa muntu uhesha agaciro umuryango yaje asanga. Niyo mpamvu rero mu kukuremamo ubumuntu niwe utakariza umuntu avutse uriwe. Twese imvuga twese, nawe utikuyemo nanjye ntikuyemo, tubaho ubuzima butari ubwacu kubera ko tuzi ko ibyo dusabwa n'umuryango akenshi nitubitatira ntitubitange, nabo ntabwo baduhereza ibituma tubaho, bigatuma twitwararika, tukamenya gupfusha, umuntu akaguhohotera uri kureba ntugire icyo umukoraho, kuko uzi neza ko nugira icyo umukoraho hari ibindi runaka bishamukiye kuri we, nawe ubwawe uzaza kubura, ukavuga ati nyine reka nihangane. Uko kwihangana ntabwo ari wowe wihanganye, ahubwo uri kurwana no kurema undi muntu uri bubashe kubaho mu buzima umuryango wakwakiriye wifuza. Ahangaha rero n'ubu tugarukira ku kibazo duhura nacyo. Ubuzima bwo mu mutwe bwa buri muntu ntabwo buri ku murongo, kubera ko wakaba yari ku murongo nawe undi twita ko yabonye byinshi. Wabonye byinshi kandi niwe wangiritse kurusha bose. Umuntu wabonye byinshi niwe wangiritse kurusha bose. Avuga ngo umuntu ufite experience nuko n'ibikomere byinshi, ahubwo akagenda agira uburyo runaka bisohokamo, nyuma na nyuma akavuga bati no kanaka naze adufashe kino. Kubera iki? We yayihuye nacyo kiramukomeretsa, kimukomerekeje afata ingamba. Ubundi tunabivuze neza gutyo utusanga ngo umuntu ufite ibyo yarenze akaba afite imyanzuro kugira ngo abeho ubundi buzima, uwo muntu ntagakiri wa wundi. Wowe nyirizina aratsindwa kuri cya kintu. So nk'urugero rwa hafi cyane, rwo tigenda singewe nagize nk'yenda se mbonye umuntu amakazi mu bintu nkenera, noneho nkoramo aramfata arankubita. Ankubise ibyo bintu ndeka kongera kwiba ukundi. Bivuze ngo umuntu waretse kwiba ntabwo ari wowe nyirizina, kuko wowe nyirizina ubundi ariba. Wowe nyirizina ntabwo azi kwihanganira kudafata ibintu akeneye. Iyo abonye nyine ubumeze nka sagatwa rero wabonye ihene z'abandi ziri kurisha, afora umuheto ararasa bati nibone inyamaswa. Ariko bamaze kumuhana yomenye ko ihene atagomba kujya zikora. Bivuze ngo wowe nyirizina aratsindwa kuri cya kintu, ahubwo undi muntu waremye udatsindwa kuri cya kintu n'undi muntu wahisemo kuba we ariko utari wowe, kugira ngo kundi ubashe kubana n'abandi bantu. Ubwo ari we ntabwo uri gushaka no kubyumva neza. Umuntu wahisemo kuba we, uwo muntu noneho uvuga ngo afite experience, ntagatsindwa cya kintu cyangwa kimwe se ntikimuganza. Amarangamutima nta muganza, cyangwa se mu kimwe imikorere runaka ntabwo imuganza. Uwo nguwo utaganzwa n'uwo waremye mu wahoze uri utsindwa. Bivuze ngo uwo nyirizina aratsindwa kuri cya kintu, ahubwo waremye ni udatsindwa. Bivuze ngo wa wundi uri kuba we utubona buri munsi ntabwo ari wowe nyirizina. Biragoye kubiha umwanya mutoya. Noneho ukuze, umuntu yamaze gukura,
cya gihe bakubereyeho wowe utazi ko uhari, hari igihe usanga ugomba kugihindura. Ndabaha ikigereranyo kitakigaragara n'amaso. Umwana w'imyaka utangiye kujya mu bugimbi no mu bwangavu atangira kurwana cyangwa se gukimbirana n'ababyeyi. Ko gukimbirana k'umutwe ku mutwe akenshi guturuka kuki? Iyo umwana yakiriwe n'umuryango, umuryango uramurera, ukamurera mu ndangagaciro z'ukwemera z'umuryango n'ikindi cyose bifuza ko azaba cyo kijyanye n'umuryango wamwakiriye. Ejo yamara gukura ku myaka runaka akazasanga yambaye uko mu rugo musaba, atahira amasaha musaba, yagiye ku ishuri bamujyanyeho, inshuti z'umuryango baziranye nizo bamuhitiyemo, uburyo avugamo n'amagambo bamwigishije, uburyo yogamo n'uburyo aririmbamo n'aho asohokera n'uko yitwara n'ibyo bamutegetse. Akavuga ati tiya nanjye ngomba kuba ngewe noneho nyirizina. Agatangira kuvuga ati nyine sindi butahe saa 11 ndataha saa 12, ndi muri gahunda zanjye. Sindi bwambara bya bindi bamitiyemo, ndi bwambara ibingibi. Aho basengeraga akahindura. Inshuti ze agomba kugira nawe inshuti ze bwite, nawe akaremera inshuti ze bwite. Umubyeyi ikintu gitangira bwa mbere no atayumva asa nk'ugushije ishyano. Kubera iki? Muri kamere muntu dutinya guhomba, cyangwa kimwe imbaraga zacu kwa zapfa ubusa. Arareba imyaka 10 n'ingahe amaze ashora amafaranga, umwanya we, agasheta icyuhiro cye mu kurera wa mwana, akamwintroduiza ku mico n'imigirire izatuma aba umwana umwubaha, akamubera nyine uzatuma yirata mu bandi ko yabyaye umwana, akabona ya investment yose ipfuye ubusa. Ipfuye ubusa kubera iki? Umwana atangiye kurema ubundi buryo bwo kubaho bwe bwite, none butuma yiberaho wenyine nk'ikinyabuzima, avuga ati none nanjye reka mfate umwanzuro mu kubaho kwanjye. Hagatangira conflict hagati y'umwana n'umubyeyi. Ibyo birakura bikanagera ku rwego usanga wowe niyo waranize n'ikintu runaka ugasanga ko gukora icyo bita restructure. Restructure ni ngo kongera kurema bushya undi muntu waba we, kuko wasanze uwo bakuremyemo kuva watunguka ntacyo aza kumarira. Abantu benshi rero b'urubyiruko bo mu myaka nk'iyi ngiyi ndimo cyangwa se nyuma gatoya bafite same problems, the problem of restructuring their own lives. Ikibazo cyo kongera kurema bushya ubuzima bwabo, kubera ko wisanga umuryango icyo bagushyizemo ngo ube cyo nta kintu cyagufasha mu kurera umuntu ugomba kuba we nyirizina. Tuzi abantu benshi cyane bize amasiyansi runaka, ariko bamara kwiga bagasanga ntago byiyumvamo, ntabwo uko bateye karemano bemera gukora ibyo bintu. Uko yifuza kwambara, uko yifuza kuvuga, uko yifuza kugenda, amahame y'Iyobokamana agomba gukurikiza ntabwo amwemerera neza kuba muri ka kazi. Niba yarizeye ndetse akazi ko kuyobora, akumva ntago ari kumva atekanye mu mutima ari umuyobozi, ntago ari kwireyariza. Kandi umuryango w'ikiyobozi wo uramusaba kuba ari mu buryo runaka bwo kubaho. Bivuze ngo akavuga ati tiya ngomba no kwiremamo undi muntu mushyashya. Nubwo usanga n'abadini akanye kwiga karimo k'amaboko, akajya kwiga short course yo guteka, short course yo gukora amasabune, short course y'ubukanishi cyangwa se y'ubufundi, short course yo kuba yaba umunyamakuru. Kubera iki? Yaje gusanga nyuma na nyuma icyo wa muryango wamwakiriye wamuremyemo kitamushoboza kuba neza uwakwiriye kuba ari we nyirizina, ahubwo agomba gushaka ukuntu yakikiza akiri kare, akarema undi muntu mushyashya. Mukurema undi muntu mushyashya ni uguhindura za nshuti umuryango wamugeneye, agahindura bwa bumenyi umuryango wamuhitiyemo, agahindura kwa kwemera, bakaba mu madini ya base, akajya mu madini y'ahandi hantu kugira ngo bakunde bashe kugira icyo bakimarira nyine nk'abantu bashe kubaho bikunde. Niyo mpamvu rero tuvuze ubuzima bwo mu mutwe ni ikintu gikomeye cyane, noneho byanahura no kwikunda kuriho ko kurwanya duke duhari, ugasanga ibintu bibaye iki agaterera nzamba. Bazakubwira yuko bari kugerageza kubikemura, ariko ntabwo bizakemuka, kubera yuko ntabwo ari ibintu bikemukira kuri mu rwego rw'abandi bantu, ni ibintu bikemukira muri wowe ku giti cyawe.
nta muntu uzagufasha kubaho ubuzima butekanye ntawe ahubwo wowe uzifasha kubaho ubuzima butekanye ufata umutima wawe n'ubwenge bwawe ukabishyira hamwe mu kubanza mukumvikana ku kintu kimwe. Ese mu by'ukuri ndiho ngo nkore iki, nshoboye iki, icyo kintu noneho ukagihuza n'ubuzima ubayemo, ibishoboka ukanezezwa n'ibyo ngibyo. Mu kubaho kwacu tubeho dushima. N'ingaruka mu iyobokamana uraza gusanga ko ari byo. Mu kubaho kwacu duhore dushima, kuko mu gushima niho hari kwa kunyurwa kwawe kwa buri munsi gutuma uterera ukaba nk'amazi ashoka hatambitse, ugaterera ukirengagiza, si no kwirengagiza ahubwo ukaba wa muntu unezerewe kubaho kuko ariko kuri agutabangamiwe no kubuzima bwakugize icyo ngicyo ubona urecyo. Santé mentale, ubuzima bwo mu mutwe ni concern, ni ikintu cy'ingenzi cyane kubera yuko ako wakora kose, akantu kose wakora kose ugakora kubera ko uri muzima, uhumeka, umeze neza. Inshingano wahabwa n'uwo ari we wese wazishyira ku murongo kubera yuko utekanye. Uzumva ubuzima bwo mu mutwe aho abantu bakorera, aho batuye mu ngo, ni ahantu h'ingenzi cyane kubera ko niho hahereza na bwa bushobozi bwo kuba cya kintu ugomba kuba cyo, kuko nta muntu ukeneye guhisha uwo uri we nyirizina. Ubihaye agaciro ukumva ukuntu umuntu yaba yamera umuvanye ku murongo, urushinge rwe urusubije inyuma, nibwo unamenya ibyo yakangiza uko bingana ukamugirira impuhwe. Ibyo yakangiza rero bihera kuri we ubwe ku giti cye, ndetse bikarangira igeze no ku bandi bantu. Dukomereje aho ngaho rero, ndabageza ku nkuru imwe yonyine, ntari bwite ko ari ikibazo yenda cy'imyumvire, ahubwo ni bwite ikibazo yenda se cy'ubuzima bwo mu mutwe. Hahandi wisanga icyo wahitiwe n'umuryango mu by'ukuri cyarakugize icyo wowe utari ukwiye kuba cyo bitewe n'uko wowe uri nyirizina. Ubuzima bwo mu mutwe tubugira ubwacu, kandi niba hari ikintu watangamo inkunga ibe iyo gufasha bagenzi bawe kumera neza. Ubwirasi bwawe cyangwa se kumva ufite kubaho wumva washyira imbere y'abandi ntacyo byakumarira, kuko mu mibereho ya buri muntu Imana ashyizemo gukenerana, ni ihame karemano gukenerana. Niyo waba ucuruza ukeneye ucuruza nabo, niyo waba uri umuririmbyi ukeneye uririmbira, niyo waba uri umuhanzi ukeneye ugurisha ibihangano byawe, niba uri n'umuhinzi ukeneye ujyana umusaruro wawe. Ni ihame karemano ryo kubaho, kubana n'ibyo bibanza. Kubaho birakomera, biroroha nyine, kubaho biroroha ni ibintu byoroshye cyane, ko kubana birakomera cyane. Mu kubana ko bisaba ko wowe umenya ngo agaciro ka mugenzi wawe ni akahe, noneho mu kurema wa muntu umurimo ukamwemerera kumenya amahitamo yiwe, ukajya kunezererwa ubudasa. Kunezererwa ubudasa atewe ngo mera nkanjye cyangwa urimbuke, izo mvugo zigacika mu mitima yacu no mu myumvire yacu, mu myemerere yacu, ku buryo nusigara wa muntu wumva yuko utekanye ku bwawe kandi atanga amahoro ku ruhande rwawe. Thank you so much. Ni ikiganiro cyanjye mbageneye kuno munsi ubuzima bwo mu mutwe, tuzirikana neza yuko DMT Rwanda nicyo kintu ubundi bereyeho nyirizina, gufasha abantu kongera gusubiza hagati impembero, bakubaka uwo muntu nyamuntu, no gufasha abantu kongera kumenya neza icyo babereyeho, kuhayariza impamvu yatumye babaho. Iyo mpamvu ukayibamo wishimye kandi ukayikoresha mu gutuma bagenzi bawe bamera neza, ntagire n'umwe uhutazwa no kuba warabayeho. Kubaho kwawe reka byere kugira uwo byambura ubuzima, kubaho kwawe reka byere kugira uwo bera umutwaro, ahubwo uba uri wa muntu abesha avomaho amahoro n'umugisha. I love you all. Nta byinshi by'uno munsi, murakoze cyane.